ngo yadupfunyiki uzi gupfunyikira wenda kugereranya abanyamurenge n'aba South Africa. impano dufite ni kavukire. Kaze nshuti mudukurikiye, iyi ni Muhira TV kuko bisanzwe turabiyegereje aho muherereye hose. Uyu munsi dufite ikiganiro cacu kuko bisanzwe tutarinjira mu kiganiro cacu, reka niyegereze Eric wadufasha kubanga bw'ivyuma, namwe mwese mudukurikiye tukaba tubiyegereje. Uyu munsi dukaba dufite abatumirwa babiri, tukaba tugiye kurebera hamwe uburyo umuziki nyamurenge uhagaze. Muri ubwo buryo rero dufite hano ivyamamare biririmba mu buryo bubiri butandukanye. Dufite umuririmbyi uririmba indirimbo gakondo, dufite n'umuririmbyi uririmba indirimbo zihimbaza zikanasingiza Imana. N'aba star turabazi twese. Ni muri ubwo buryo rero tugiye kurebera hamwe uburyo umuziki wacu uhagaze. Rero ntabatindiye, reka batwibwire. Urakoze cyane. Amazina banyita Museveni Ngabo James, bakunze kwita Ndondo cyangwa se Ntwarana Muheto. Nkaba ndirimba indirimbo z'umuziki, indirimbo za gakondo cyangwa se umuziki wa gakondo w'ikinyamurenge. Nkaba ntuye muri Edmonton, niwo mujyi mukuru wa Alberta muri Canada. Izina ryanjye banyita Nice Aimable Ndatabaye, nkaba ndirimba indirimbo zihimbaza Imana. Murakoze cyane. Nshuti mudukurikiye, murabona ko hano turi kumwe n'abaririmbyi dusanzwe tuzi bari ku rwego rwo hejuru. Muri ubwo buryo rero ko twabivuze tugiye kuganira umuziki nyamurenge nyine uhagaze gute. Rero nubwo tutarinjira mu muziki hano hanze, murabona hari icyorezo kitwugarije, ibintu byose byahagaze. Namwe bizoba byabagizeho ingaruka nk'abahanzi. Ntuzukora ahubwo ni twebwe byagize ingaruka kurusha abandi. Kuko urebye twebwe umuziki dukora muri public. Tiwo kwicara mu nzu cyangwa se ngo ukorere kuri Skype cyangwa ngo ukorere kuri Zoom, ubu niyigezweho. Biragoye cyane tudafite public, umuziki urahagarara. Nice, ubu nyine iki cyorezo cyakugize izihe ngaruka ku giti cyawe? Nk'uko mwenda yarabivuze, twebwe ubutumwa tuvuga turirimba mu nsengero, noneho kubera amakanisa yafunze nyine urumva biragoye. Twese ni kuri Zoom. Biragoye, ariko ngira ngo mu bundi buryo birabahereza umwanya wo kugira ngo mwicare muhimbe izindi ndirimbo, mutekereze none uburyo ngira ngo wenda kino cyorezo kizoje kurangira mwamaze guhimba indirimbo nyinshi. Birashoboka kabisa mu buryo urumva nyine iyo umuntu agize igihe cyo gutuza, muri uwo mutuzo havamo ibintu bizima. Murakoze cyane. Rero nk'uko twabivuze, reka turebere hamwe umuziki nyamurenge ubu nyine uhagaze gute. Ndondo, mu rwego rwawe mu gisate uhagarariye, ubona umuziki uhagaze gute? Ubona umuziki wawe uzamuka gute? Kurazamuka cyangwa se kuraguma gusubira inyuma, cyangwa ndakigenda kuri wowe umuziki uririmba indirimbo za gakondo ubona uhagaze gute? Umuziki wa gakondo ubu nyine wumve kuri uko nje ngerageza kureba n'amaso yanje n'ibyo n'abantu mbona babifitiye ubushake muri iki gihe. Umuziki wa gakondo urimo uratera imbere cyane paraporo n'indi myaka yose yabayeho y'umunyamurenge. Ubu ngubu niho abantu bafokasinze ku kintu cy'umunyamurenge, ariko mbere nko mu myaka 6 ishize 8 hari umwijima kabisa. Ariko ubu ngubu at least hari inyenyeri irimo kwaka, ku buryo ntekereza ko mu myaka iri imbere mikeya umuziki w'ikinyamurenge azaba ari umuziki ushobora kuba umwuga. Kuwabyinjiyemo ushobora kumubera umwuga, ukamubeshaho akabikora nk'akazi kimwe n'akandi. Nice.
gospel tuvuze muri community yacu ni ikintu twese twisangamo. Wowe hoba hariho avantage ituma ko abantu bumva umurimo ukora bikaba bizotuma uririmbyi bwawe bumvikana cyangwa bubona support? kuko mwenda tarabivuze wenda muri gakondo ho wenda byaje nyuma, ariko twe kubera dukorera mu nsengero kandi abantu bacu bakaba bazi Imana cyane, twe biratworohera kubera ko nyine nubwo twari dusanzwe turirimba mu makorari n'ibindi, niyo ushatse gukora indirimbo nk'umuhanzi ku giti cyawe birakorohera kubera ko ni ibintu bisangamo kandi benshi nyine babarizwamo. Nk'umuziki wa gospel w'abanyamurenge ubu nyine ubona abasore b'abanyamurenge bari talented mu buryo bungana gute? navuga ko vraiment ubu bimeze biragenda biza kubera ko ubu bagenda havuka abahanzi bashasha kandi abantu bafite impano, abantu benshi bagenda bakora ibihangano ukumva birakunzwe biracurangwa ahantu hatandukanye. Mu gihe ntekereza ko mu myaka y'imbere hashize byari ikibazo mu buryo no kumva n'indirimbo yawe ndikinye kuri radio cyangwa televiziyo y'Imana byari bigoye, ariko ubu urabona indirimbo barazicuranga, indirimbo ziravugwa hose. Ukavuga ko yes mu baswahili bazavuga ngo na bado turacyafite urugenzi, ariko nanone twoshima intambwe imaze guterwa. Reka tugaruke hano kuri mugenzi wacu Ndondo. Umuziki gakondo ubona abasore bawuririmba cyangwa se abahanzi ubona bageze ku ruhe rwego mu buryo bw'imiririmbire? Mu by'ukuri muri uyu muziki wa gakondo ntabwo urazamuka ngo ugere ahantu hafatika umuntu yavuga ko industry imaze gufatika, kubera impamvu za community yacu cyangwa se aho twabaye ibyo bintu bitigeze bihaba. Bakoraga igitaramo nacyo cyabaye kera, ariko benshi bamaze kwemera baja mu kanisa, ibyo bintu byagiye bivaho byo gutarama, ibintu byo gutarama mu rubunga, bakaba bavuza inanga, bakaba basangira. Ibyo bintu byagiye bicika kubera undi muco wari winjiye mu wundi. Urumva ibintu by'Imana byari bimaze kwinjira cyane, abantu bararokoka. Urabizi ko iwacu agahiye barakanywaga, ariko kubera ikanisa ryaje baremera bagashyira ku ruhande, kandi ako kabafashaga kugira inspiration zabo, bakaririmba za ndirimbo z'umuco bagatarama. Nyuma rero keretse wenda Gatolika niyo yasigaranye umumera, niba ari umumera ngira ngo niwo wasigaye gusa, ariko ibindi byo ntakubikora. Urumva abenshi nibo unarebye cyane abantu basigaye muri Gatolika, ibintu byo gutarama cyane ni nk'abo bagiye babisigarana. Nuko ibintu by'ibitaramo by'umuco byagiye bicika, noneho batangira gutaramira mu kanisa gusa. Nyuma yaho urumva ko birasa n'ibyari bigiye kurangira, ubu nyine niho bibyutse. Sinamenya wenda impamvu ibibyukije, ariko njewe ntekereza ko ari ibibazo twagize byinshi. Muri ibyo bibazo byinshi abantu bakagenda bagiramo amasomo, bakabona ibyo bagomba gukora. Kuko kuvuga ngo umunyamurenge aveho, umuco kera washize, tuba twashize natwe. Ariko iyo umuntu atangiye gutekereza uwo ari we, akamenya uwo ari we, aba ari mu nzira yo kuja ahakeneye kuja. Kuko twahoze tubivuga, umuziki nyamurenge ubu nyine iyo wumvishije indirimbo abasore bari kuzamuka bagusanga mu ruganda rwa muziki urimo, iyo wumva ko barasohora indirimbo, wumva izo ndirimbo ziri ku rwego, wumva ari indirimbo zifatika, wumva ari indirimbo zifite quality, wumva ari indirimbo zitanga icyizere cy'ejo. Ubundi mu muziki hari indirimbo ziri uburyo bubiri. Hari umuntu ugira inspiration bitewe n'ibintu arimo, bya bintu aririmbye bikagira impact ku bwoko cyangwa se ku bantu runaka.
ibyo rero iyo ni indi revo ikomeye itarimo kuvuga gusa ngo waririmbye biri aho wenda kurashaka amafaranga. ni umuntu wagize inspiration bitewe n'igihe arimo, abona ubutumwa bwo kuba yaha masse y'abantu kugira ngo babashe kuyumva wenda babe bahinduka. uwo ni umuziki umwe mu ruhande rumwe. hari n'umuziki w'umuntu ufite talent yo kuririmba bisanzwe, vocal araririmba neza, hip hop arayirapa akarapa neza, ariko wenda ugasanga nta inspiration afite yo gukurura yo kubwira abantu ibintu byubaka. akaba yashiramo beat gusa akarapa amagambo, ariko wenda ntagire icyo ahindura. ariko impamvu wenda navuga kuri uyu muziki ko ari umuziki mwiza, nubwo badafite ubushobozi bwo bakora muri production zifatika, ariko message batanga ni message zubaka umuryango. nkumva rero umuziki bari gukora ni umuziki mwiza rwose. reka tugaruke kuri Nice uri umuhanzi uri ku rwego ubu nyine twavuga kuri ku rwego rwo hejuru, kandi umaze kugira experience ihagije, wakoze ibiterane, wakoze amakonseri, wagiye mu migabane itandukanye. iyo utegereye ubu nyine abana b'abanyamurenge bari gusohora indirimbo, wumva indirimbo zabo zifite ubuhe buremere? mu by'ukuri wenda natangira nshimira Imana kubera impano nshasha zigiye zibyuka muri iki gihe. iyo wumva indirimbo z'abantu bari kugenda bakora muri iyi minsi bazamuka, usanga zujuje ibisabwa. iyo mvuze ibisabwa, ubundi indirimbo yose ni indirimbo ku Mana, pfa kuba atari indirimbo itukana, pfa kuba atari indirimbo itavuga Imana, ariko indirimbo yose ivuga Imana iba yakiriwe ku Mana. ariko ubundi nk'umuhanzi iyo uhimba indirimbo ukurikiza ibice bigera nko kuri 3. ikintu cya mbere ureba amagambo ari mu ndirimbo message. ese iyi message mbaye nje gukora, ese izafasha abantu, ese ifite ubutumwa nshaka kugeza ku bantu, ubu butumwa abantu barabukeneye. ikindi kintu cya kabiri wibaza, uricara melody ukayikorera melody. icya gatatu ureba uravuga se ninde uzonkorera indirimbo, kuko mu by'ukuri mu kinyejana turimo, wenda tutirengagije mu myaka yashize, twebwe tukirimba mu makorari tukatuja muri studio bakaduha mikoro imwe iri hagati, tukayizenguruka turi korari y'abantu 30 twamara tukaririmba. ubwo mwamaze ukwezi kose murepeta cyangwa amezi 2, mwarazanye n'umukondikteri wo kubarepetesha. mwarangiza kuririmba mwagenda iyo studio itifite ahantu ho kuzimya, niba muririmbye mukabyinja mukamusubira mu ndirimbo, mukamutangira kaseti yose. ndetse hari bamwe bakazumva bakabwira kaseti yanyu yahiye, indirimbo zahiriye mu masitudiyo nyinshi ngo twage gusohora ibande ngo tugere irashe. ese yakazisha gute? si kuyakaziba bituma bigakorogana. nuko muri tekinike noneho babantu baririmbye, noneho baje kubikora icyo bita mastering, banyine batunganya barangiza bagasanga hari umuntu wakosheje, noneho bakama babyica byose umutima ufite gusubira ngo irahiye. ifaranga mwataze zikaba zirakwiye. ariko ubu nyine dufite amahirwe kubera ko dufite abaproducer beza ushobora gukora indirimbo, ushobora kuja kuri recording uririmba ukanakorora, bakaguhagarika bakazimya, ukongera ugakomereza aho wari ugeze hahandi wakororeye tusubiramo byose. urumva rero kuri ubu nyine dufite ibintu byinshi bidufasha. navuga ko ibyiza ko biragenda biza bikurikiranye naho twavuye. ubu nyine navuga ko hariho ibyiza biri kugenda bigaragara. ari akantu wari ukomojeho ngo kaba producer ubu nyine kuko abaproducer b'abanyamurenge bari ku ruhe rwego, cyangwa se mufite abaproducer bahagije babakorera indirimbo wenda kuko mwifuza, cyangwa se icyo ngicyo kiracari ikindi kintu mubuze muri industry
y'umuziki. Ya mu by'ukuri abaproducer barahari b'abanyamurenge haba muri Canada haba muri za Amerika haba no muri Afurika ndetse no mu rwego rwo kwagura umuziki n'igihe ushaka kumuta gukorera hari igihe usanga wenda ureba umuziki ni ikintu kinini cyane hari n'igihe utabara limited uvuge wenda ngo reka mwene wacari gukorera gusa ushaka kwagura umuziki wawe ukaba wareba n'undi muntu ubifitemo inararibonye akaba yagukorera ari nabyo nkunda kubwira abantu nkavuga ngo nk'umuhanzi icyiza si ugukora ubwinshi bw'indirimbo sibwo bukenewe like ubwinshi sibwo bukenewe numbers ahubwo ikenewe ni quality mu biri bikeye gukora ndashobora guteganya ku mwaka gusohora indirimbo 12 narangiza ngasohora amafaranga yazo nkaja ku muntu uri cheap kuri iyi kintu cyose kiri cheap agaciro na material biba bikoze cyake biba biri cheap material bakoze muri cya kintu ikintu gihenda kubera material ikigize iyo ubonye umwenda urahenze waruge kugura uzamenye neza ko material y'uwo mwenda ikomeye so ahubwira rero gusora indirimbo 10 cyangwa 12 wakore muri studio yoroheje afazari wokora imwe ari ugakorerwa n'umuntu w'umuhanga kubera ko keza kariho urugero kuri ibyo avuze hano maze gukora indirimbo 4 ariko ntari imwe irasohoka kandi zose narazishuye kubera aba producer bazikoze nta quality zari zifite ndetse hari n'izo hari n'amavideo nakoze maze gukora amavideo yandi 2 ntayasohotse none nkawe wenda uririmba izi ndirimbo zisingiza imuhira tuzugira imbogamizi nk'abaproducer wenda b'abanyamurenge tuvuge wenda bamenyereye gukora gospel se wowe ntibiza bikubera imbogamizi cyangwa inzitizi kugira ngo ubone umuproducer gukorera izi ndirimbo za gakondo? Mu by'ukuri ntabwo ari imbogamizi nini cyane ariko yabayeho ko kenshi hari ukuntu ubwira umuntu ukuri kumva mu mutwe wawe ko agomba kugukorera beat bikanga agasubira muri ya domaine ahoramo ugasanga icyo kintu mugifashaho umwanya muremure mutakagombye kugifataho niba ari beat wamubwiwe ngo acurange imeze gutya na gutya na gutya wenda akaba yakoresha amamelodi asanzwe akorera abandi banyamuziki ugasanga biragoye nyine ariko buhoro buhoro ari producer w'umunyamurenge uramubwira abyibuza kumva kurusha uko wabwira undi muntu utazi ikintu cy'ikinyamurenge ngo agicurange byamugora nk'abazungu birabagora kabisa nje maze kuja kwa producer nk'ababiri b'abazungu tugakora beat wapi agashaka kuja nyine mu ndirimbo zabo asanzwe acuranga kandi naje simbikeneye kuko niba nacuranga beat imeze nk'izo basanzwe bacuranga z'inzungu sinshobora kuzirimba mu buryo bwa kinyamurenge nanjye ndaja muri ya style yabo bikagera aho gahagarika ukavuga ati no reka mbaze nasi kino kibazo mu by'ukuri iyo muhimba indirimbo ntabwo aba ari izanyu muba muzirimba kugira ngo muzigeze kuri rubanda mu kudatera imbere k'umuziki nyamurenge communauté yaba ibifitemo uruhare? wenda icyo kibazo no gihera kuri rusange muri rusange umuziki wose muri rusange nimara ndaza gusubiza kuri cyo wenda umbajije ubundi gutera imbere k'umuhanzi kose abakeneye support y'abantu ubundi nta muntu wigize hari uburyo bugera kuri bune muri iyi minsi abahanzi baba bakeneye ubufasha hari ugusharinga bya bihangano bimenyekanisha hari kubatera inkunga ku macano yabo bakora subscribe buriya buryo burafasha umuhanzi kumuteza imbere niba mwene dateguye igitaramo tukitaba twese hari amatike aba yabugenewe akavuga ati amatike mugure itike kugira ngo mwinjire mu by'ukuri ugereranyije wenda n'amafaranga aba yaspendinze kandi birumvikana k'umuhanzi twese tumushigikiye ubwo n'uburyo bwo kumuteza imbere hanyuma twebwe rero nk'abantu ba gospel excuse me twebwe uburyo bwacu buratandukanye buke nubwo hari bimwe duhuriye ariko hari ibindi bitandukanye twebwe uko navuga indirimbo zacu zigenewe abantu bose
zigenewe abantu bose ntabwo ziri specific ku bantu runaka kuko twebwe zireba abantu bakijijwe b'amoko yose umuntu wese wumva indirimbo zacu zireba umuntu ukiri mu byaha ubasha kumva uzabihangana kuba yagaruka ku Mana mbese twe turabavuga butumwa turi abantu bashaka ko message zigera ku bantu n'umuhanzi wese ufite gahunda yo kuririmbira Imana namureba kutareba ku bintu bigera kuri ibi ikintu cya mbere kutirebaho ngo yumve feme ye yumve ko ari kwikorera ku bwe mbese izina ryiwe hari terme abantu bakoresha ngo kubaka izina zanibaza se izina wabubaka ni iryawe ni irya Kristo kuko izina ry'Imana ryo rirubatse already tirikenewe kuryubaka Imana irihagije ndikenewe ubufasha bw'umuntu wari wese so iyo rero dukora zino ndirimbo ntabwo tuba twubaka amazina yacu cyo ni icyambere icya kabiri muri Bibiliya hari ijambo rivuga ngo mbere na mbere mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ngo ibindi byose muzabyongera so iyo duririmbira Imana si amafaranga tuba dushaka kenshi kuko ndashaka kwerekana uburyo bubiri umuhanzi wese wa gospel ushaka amafaranga muri gospel naje kwishuri naje ku masomo yige muzike atangire from scratch yige gusoma muzike yige classic yige jazz namara aje kupanga mu hoteli kimwe n'abandi baramufata bamuha akazi reka nze mbaze Museveni nawe ikibazo gishaka gusa n'ico wowe iyo uririmba indirimbo ziba ziri kuri specific Congo cyangwa se Afrika mu kudatera imbere kwawe cyangwa kutagera aho wifuza community yaba ibifitemo uruhare kuko ni buririmbira aho nshaka kubagarura n'ahantu umuziki wa gakondo ntabwo utagenewe abakirisitu cyangwa igenewe umuntu wese ukunda umuco kandi umuntu udafite umuco iyo tuvuga umuco ni ukuvuga ngo hano zimije rinota tawo tubona ni kamera ntiyo tubona n'umukirisitu nawe udafite umuco tabara umukirisitu ahubwo nimba umuco utubwira ngo icyo bagomba gutandukanya ngo tukanyura ku muntu utamuramukije uri umukristo ntonyura ku muntu utamuramukije unyura ku muntu gusa warakaye atakuvugishije bavuga ngo uyu muntu ni umukristo bavuga ati uyu muntu ibyo byose afite ikibazo taba ari umukristo mubana nawe uzuririmba gospel ariko mu bundi buryo ubundi ni ubutumwa bwose ni ubutumwa as long as nkubwira ngo ukora icyiza reka tugaruke kuri cya kibazo narimbajije ubona no harimo izo community se batagusapotinga kuko ubyifuza ubona ko harimo izo ntegeke mu by'ukuri ntabwo na braminga community wenda ngo nituma abanzi badatera imbere je nk'ikintu ndebe twumva ngo community ifite mu ruhare ndeba kwa gushikira twariho tuvuga ese iyo ukoresha igitaramo hitabirwa n'abantu bitabirwa umubare w'ubwitabire urangana gute icyo ni ikibazo cyo kwibaza ese urubu nyine ko wari utubwiye ko hari ibihangano bimwe umaze gukora wenda ndikwibwira naje ndikwibwira n'abandi bose ese mu ndirimbo umaze gukora ninde wari wavuga ati atari ukubuza ubushobozi akavuga ati Museveni njyewe ndashaka kwishura indirimbo muri studio zingahe ndashaka kwishurira video ndashaka kwishurira indirimbo aho ni handi tubona bwa bufasha ese indirimbo zawe uzikoze usibye gukomera amashaka kugira ngo indirimbo yawe ni nziza bakubwira ngo ubutumwa ibintu mukora biradufasha on top of that ni ikindi gikombe ubu nyine ndamutse nkoze igitaramo sinovuga ngo nta abantu bazoza keretse ibyo nkora wenda abantu batabikunze ariko niba babikunze nzi neza ko umunsi nzahostinga igitaramo nkavuga ngo ngiye gukora igitaramo ahubwo rero nakidukorera ngiye album yanjye ahubwo nakidukorera turagitegereje ngiye album yanjye ndishuwa ko abantu bazita kandi n'amafaranga nashoye ntago nyashora wenda ngo mvuge ngo ndayashoye nshaka kuyagaruza cyangwa ushaka inyungu yacu cyangwa nshaka inyungu iyo ndirimba mbasha nkeneye kubaka societe yacu kandi nanjye mba nkeneye kwiyubaka ni ukuvuga ngo ya mpano yanjye nk'uko yabivuze igomba gushigikirwa ariko ishigikirwa mu gihe nawe wabahaye icyo bagomba gushigikira
ubundi akeza karigura nk'uko twatangiye tuvuga akeza karigura ikindi cya kabiri wenda support reka tuvuge igitaramo cyo wenda kuriya kiba kirimo trick mu Rwanda w'Abongereza ushobora kugikora akabimbogamizi runaka zituma abantu bataboneka cyangwa bakaboneka kuboneka no kutaboneka ko abantu ibyo biterwa ubimenya muri cyo n'uburyo wabipanze ariko icyo nshaka kuvuga ni iki ngiki ni nacyo wenda na Emasi wenda sinawe wenyine ndi kuvuga muri rusange mu muziki yaba ari abarimba ibisanzwe bya culture yaba ari abarimba indirimbo za gospel mu by'ukuri ntabwo ngiye kuvuga ngo community ndishigikira abantu ariko hakenewe izindi mbaraga mu gushigikira Nice uri umuhanzi mu by'ukuri umaze kugera mu rwego ruhambaye wateguye amakonseri hano muri Canada turabizi wanakoze amakonseri mu migabane itandukanye ukoresha ibiterane umuziki nyamurenge kuko ni buririmba ubona community y'abanyamurenge basupportinga bingana iki abahanzi babo nivyo neke yamvuga ukuntu ubona ko nkano Edmonton niwe niba niho novugira umubaro cyari hasi bitewe naho twagombye kuba turi hari abitabira abandi nta umenya impamvu mwahura n'umuntu akubwira ati rwose ibihangano byanyu biradufasha bakabyishimira bakumva bo gutumira mu makanisa ukaririmba kandi ni byiza ariko mu gihe uteguye igikorwa niba unabashiriyeho no kugutera inkunga cyangwa igikorwa wenda tuvuge na amadolari 20 cyangwa 10 bitewe na expenses washoye muri concert wabwira abantu kwishura ya mafaranga niba ari yabikibazo ntawe ubimenye ariko umubare wo kwitabira cyari hasi reka kugira ngo tubashe kumenya wenda urwego mugezemo muri industry y'umuzika wanyu reka mbaze ngabo ugereranyije ubuhanga bw'abanyamurenge ugereranyije imihimbire yabo n'indirimbo zabo wabigereranya gute n'abanyafrika y'Epfo mu by'ukuri kubagereranya wenda kugereranya abanyamurenge n'aba South Africa ntabwo biri kure cyane gusa icyo aba South Africa babarusha ni iterambere n'ubushobozi ariko tala ntabwo barusha abana b'abanyamurenge Nice uzumva gute uko mbyumva muri rusange mu by'ukuri abanyamurenge bafite impano kandi impano dufite ni kavukire ntabwo nta mashuri bagiye kwiga nta masomo ya muzike nta bintu byinshi abonzi n'ababyize wenda rimwe ko bakunda kwihugura bisanzwe ikindi kintu mvuga nongeraho wenda mwene data yarakomojeho ikintu gikomeye buriya gikomeye kinatuma wenda utagera ku bintu byinshi nuko tutagira igihugu nta gihugu dufite turimo ntabwo dufite igihugu cyacu dukoreramo kuko imbaraga zanje ziri hano izo ndi mwene data wenda ziri mu yindi province undi ari mu kindi gihugu undi ari mu yindi kontina ko mu gihe twakabaye mu gace kamwe noneho mu gihe nazanye izi imbaraga zanje n'uyu tugahuza iziwe n'aba bandi bose uzi baririmba ibintu byari kuba byarikoze ariko impamvu ubona hari struggles bigenda bigorana ni ukubera ko ntaho dufite dukorera nta kiwanja mufite cyo gukorera tumeze nk'abantu umwe ari iyo ngiyo tuja guhura habaye kubira ko icyo tugakora ibintu twiruka ntati dufite ahantu dukorera nta masale dufite y'iwacu aho mwokorera ndi muri bino bihugu ndaririya use kweri urumva nyine ikibazo ariko ubushobozi bwoboneka mu gihe abantu baramutse bafite igihugu aho bakorera nicyo kibazo gikuru gihari kandi n'igihugu kirasupportinga burya burya ubona abahanzi benshi bazamuka bakagera mu rwego mpuzamahanga ntabwo aba ari bonyine gusa hari funding bahabwa n'igihugu nk'abahanzi bari kugerageza gutanga ubutumwa igihugu kikagerageza kubasupportinga ariko ntabwo wakwigereranya n'umuhanzi usapotingwa n'igihugu nawe ubwawe ukora mu mufuka wawe wenyine urumva ibikorwa biraza kugabanuka ni ukuvuga ngo bwa bushobozi bwiwe awufatanyije na talent afite bibyara ikintu gikomeye akandi kantu nkunda kubona wenda nshaka kugira ngo nkabwire abantu nuko
tugomba kubona ibintu muri positive way. Niba mpaye nkora ibihangano kanaka agakora igihangano cyangwa se indirimbo nkayikora igakundwa cyangwa iyundi, ntabwo turi muri competition. Niba utsinze, niba ishema ryawe ni iryaje, tugomba kubona ibintu muri iyo way. Nkunze kubona abantu benshi basiragoringa no kumva ngo niba kanaka yakoze indirimbo naje ngomba kuyikora, akabyihatamo uko byakabaga, akaba yanapfobya ibikorwa byawe kugira ngo ubyiwe nabo bashe kugaragara. Nta success wabona mu gupfobya mugenzi wawe. Twumve ko ishema rya mwene data ni iryaje. Niba mwene data akoze indirimbo igakundwa, yawinize nanjye nawinize. Dufate ibintu muri ubwo buryo niba dukeneye gutera imbere. Murakoze cyane. Reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu tugira ngo Ngabo wamubwira iki umuntu washaka kukuzaza muri iyo kariya yawe? Ikintu cyo namubwira, niba aririmba ari amafaranga ategereje bizamunanira, ariko niba afite message ashaka kugeza ku bantu, nayo mafaranga azayabona. Kuko icyambere umuntu asapotinga icyo yakunze, ntushobora gusapotinga icyo udakunze. Rero niba bafite ibihangano kandi ibyo bihangano abantu bakabikunda, byanga byakunda umusaruro urimo. Baravuga ngo akeza karigura. Amafaranga yaraza. Njyewe muri Kenya indirimbo natangiye amasije narapekingaga mu banyakenya, bakabona kunyemerera indirimbo kubera ko nta bushobozi bwari buhari. Nagendaga ahantu amasaha 2 n'amaguru ngiye kuri stage, ariko kubera ko kwihangana byaje kuzamuka muri Kenya, indirimbo zikanyishurira inzu, nkambara harya umuziki urazano ngeza muri Canada. Ubundi muri Canada nta yindi dosiye nakoze, niyo umuziki w'ikinyamurenge. Niyo mpamvu njewe umuziki w'ikinyamurenge sinawuvamo habe keretse abanyamurenge bagashira, wenda simbona abo ndirimbi. Ariko niba bazaba bagihari ni nje n'umuziki. Murakoze cyane. Reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu. Nasigira ijambo ubwira abahanzi. Ikintu cya mbere ni kudacika intege. Kudacika intege mvuga ni mu gihe uteguye ibintu ntibigende nk'uko ubitekereza cyangwa se uko utabiteguye, tuzacika intege uzokomeza. Ikindi kintu cya kabiri ni ukukiriyetingira, harya babyita gute, audience. Kwikiriyetingira abakunzi niko navuga. Kwikiriyetingira, niba ntutegereza ko hari undi muntu uzagukoreye icyo kintu. Tegura concert nitabirwa n'abantu 5, uzokoma amashi, tuzacika intege. Iyo ni good way to start. Ubutaha uzotegura indi babandi 5 bemviting abandi 5, nuko umuntu agenda akura. Ikindi cya gatatu, umuhanzi wese Imana yaciriye inzira agatera imbere, azabifata ko ari ubuntu bw'Imana. Nawe ko undi yabera ikiraro mugenzi ukiri hasi akamufasha. So habe gufashanya, habe gusapotinga uriya muntu. Niba umuntu aje kugana gushaka gufasha, bumuhe. Ikindi cya gatatu, jewe simbona amafaranga nkaho ari cyo kibazo kinini gihari. Icyo mbona ahubwo wowe uri gukora ni kwayikora, ni uzanyika, ni uzanyiki. Ibihangano byawe bifite iye quality. Hari terme bamukoresha hanze ngo yadupfunyiki. Gupfunyikira umuntu n'ubwira ko kino gipfunze, ukagira ngo hari ikintu kirimo, umusanga ni papa. Ni papa atakintu kirimo. Abantu rero bamukuzana papa akagupfunyikira akantu kugira ngo n'indirimbo wafungura cyo ugasanga harimo papa. Kandi muzukuri wari uzi ko hari ikintu ugiye gufasha. Erega n'abafasha bagiraho bahera bafasha. So mureke tubategura ibintu byiza mbere y'uko usora indirimbo. Icara indirimbo ya sintinde, unahamagara na mugenzi wawe, hamagara na mugenzi wawe mucyo kintu akigenzuwe mbere y'uko kije hanze. Ikintu kije hanze ni ikintu gikomeye. Hamagara mwene data umubaze se niki wonyungura kuri kino kintu, dore ikintu mpanteganya gusora. Uzi ko abantu bateye imbere kugira ngo indirimbo imwe isohoke iba yakoze ku baproducer barenga 8. Hari uyikontorora, hari ukontorora amagambo, hari ukontorora abakoze backup, hari ukontorora mixage. Indirimbo ikazashoka itiye ku bantu 8. Ukora iyi ngiyi, ukora beat, ukora kiri. Ariko twebwe umuntu umwe aragenda kuzingazingira byose kubera ubushobozi dufite.
waje gusohora ugasanga ni papa okay simvuze ngo tugende muri stage zose ariko kameme gerageza uko ushoboye uhamagare na mwene data bakumvire ibintu mbere yo kubishira hanze tupfunyikira abantu amazi ngaho Museveni tuvugana ku musozo kiricubwiye abadukurikiye abahanzi bashaka kwinjira muri kariya abuhereza ubutumwa gira icuba ubwira mu gusapotinga umuziki wawe. Mbere na mbere ndashimira abadukurikiye kandi nshimira na community yacu mu by'ukuri bamaze kugaragaza umusanzu ukomeye mu bintu by'ikinyamurenge haba mu muco haba ishaka ryo gukunda imuhiri wacu haba support batanga kuri ubu ngubu mu gihe iwacu bameze nabi ibyo byose mu by'ukuri nibo babikora. Icyo ni icyambere ndabashimiye rwose kandi mukomeze mukore neza supporting iwacu hadahari natwe ntituba duhari. Icya kabiri abashaka kwinjira mu muziki imiryango iruguruye as long as ufite icuzanye muri muzika abumva bafite tara nibaze bakora umuziki bazana impinduka mu bintu. Dukeneye abanyamuziki bafite tara dukeneye abantu bafite courage bakora umuziki bawubyaza umusaruro. Dukeneye kuzamura izina ry'umunyamurenge aho ryari tukarigeza ahandi. Ikindi abantu basapotingana habeho ubumwe n'imbaraga. Waba uririmba gospel waba uririmba sekira ntabwo ushobora kwikuraho ubunyamurenge ngo waririmbye gospel cyangwa sekira. Uzoririmba toujours uzisanga mu muryango. So nk'abantu tuvukana tugira ubumwe dusapotingane bizaduteza imbere. Nice umuntu ashaka kubona ibihangano byawe cyangwa umuntu ari umuntu ushobora kuba ategera ibihangano byawe ariko atazi ahantu iyo bikura huye. Ibihangano byanjye biraboneka biri kuri social media zanjye kuri YouTube nkoresha Nice Ndatabaye. Ushaka kumenya amakuru yanjye kuri Facebook nkoresha Emma Nice. Kuri Instagram ni Nice Ndatabaye na Twitter nkoresha Nice Ndatabaye. So aho hose wabona amakuru yanjye n'ibihangano. Ngabo wowe umuntu akeneye ibihangano byawe yabisanga he? Ibihangano byanjye nanjye mfite channel yanjye ya YouTube ushobora kwandika Ndondo M7 cyangwa se Ndondo M7. Naho kuri Instagram ushobora kwandika Ndondo na ushobora kuhasanga ukabona ibihangano byanjye. Kuri Facebook nitwa Museveni Ntwarana Muhito. Murakoze cyane. Nshuti bavandimwe yari Muhira TV kuko bisanzwe twaba tubashimiye twadushoreje ikiganiro cyacu hano naho butaha murakoze murakarama. Bye. Mugire ubumwe mukorere hamwe hasigaye Yesu Kristo bisigaza bidukorera.